Ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'akababaro, aho Killaman ama channel yiwe yose yivugira ubwe uko arane amaze kwibwa aka kanya, asaba kongera gukorerwa subscribe. Bafana, bavandimwe, mwongere mwegereho Killaman, mumutege amatwi mwiyumvire uko byagenze. Mwongeye kwirirwa nshuti bavandimwe, mbuze naho nahera mbibabwira, gusa icyo nababwira ni kimwe, ni uko nyine uru rugamba tugomba kurutsinda nyine uko byagenda kose. Ndabizi nyine mwanzi ni umwe, ni Satani, ari gushaka kungerageza kandi ngomba kumutsinda. So navuze byinshi rero, ibindi nzaba mbibabwira. Ngira ngo n'ubu tuvugana channel zanjye bazibye, channel zanjye bazihakinze zose uko ari enye, gusa turi kubikurikirana nyine. Bambwiye ko Instagram ari kumfasha, bambwiye ko ushobora gufata iminsi 5, ubwo iminsi 5 mushobora kuba mutari kubona ari ikintu na kimwe na uploadinga, nubwo ni igihombo gikomeye cyane nyine. Iminsi 5 ari myinshi kuri channel 3 nyine, ugomba gushiraho video buri munsi, nubwo ni hafi video 15 zose nyine zakomeje kwinjiza amafaranga zigiye guhomba, cyangwa se veni bitewe nuko nabwo nsobanura na kabiri, izo video ni nyinshi. So rero muri iyo minsi wenda nta nubwo umuntu anabyizeye ko iminsi 5 ishobora gushira wenda bikagaruka, umuntu abaye mfunguye kandi gaca no gashyashya kuba muri ku nimba ndi busenze nicyo ndi bunakore pe, nimba ndi bushisheho sindi buri ibyo ndi bucisheho, basi mupfe kuri ibyo ngibyo nyine. Wenda ngize Imana murebye muri musharinga akagira iti karara kabaye monetize umunsi wa kabiri, indi minsi ikurikira wenda iyo yakwinjiza nayo makeya. Gusa ni ugusenga pe, ni ugusenga mu nsengero nyine, nta ndi mu bihe bitoroshye, ari abantu ntabwo munyoroheye, ari na shitani, ubwo mwese nyine muri kunyataka, ariko nyine ndabizi ko ngomba gutsinda nyine tu. So rero mbuze ukuri umwanzi wanjye bundetse pe, bundetse reke mbanze ndwane na shitani, ubwo buzabugaruka nyuma. Ni hatari. Mukore subscribe kuri kano gacano, ku zindi channel zanjye rero nta kintu muri bwongere kubonaho keretse nyine byongera gusubira ku murongo, kuko zose uko ari enye zagiye nta n'imwe igihari. Rero kuri subscribe aha ngaha, musharinge wenda abantu babibone, ejo mbashe gushyiraho utundi tuvideo tw'iminsi nk'ingahe, wenda ngize Imana yabamonetiza mu munsi umwe, indi minsi ikaba igahurana n'iminsi y'ukwezi ikaba yakwinjiza amafaranga basi. Mumaze kubyiyumvira byose uko byagenze. Rero bafana mukuru ba Killaman, mumukurikira, n'undi wese uza kubona iyi video aze guhita yihutira gukora subscribe, ni Killaman, murahita muyibona iyi video niyo rero twatacinzeho, kandi ineza yatweretse, ineza yeretse abantu benshi, natwe tuyimwereke. Murakoze nk'abafana.